Ndabasuhuje mwese aho muri. Halo? Ndabasuhuje mwese aho muri. Sinzi niba mumbona neza. Nizere ko aho muri mumeze neza. Uyu munsi mfite message igenewe abanyarwanda bari muri Amerika. Biremwa byiza, munyihanganire iyi message, muyihe wa muntu wo muri famiye, ya nshuti yanyu, wa mwana wanyu uri muri Amerika. Hari ikintu ushaka kubabwira. Izi election zigiye kuza zishobora kubatungura, zikagenda mu buryo mutari mwiteguye. Ibingibi ntago mbese muri makeya njya muri detail zabyo, ahubwo icyo ngewe sunikirwa kubaha ni uburyo mwiteguramo. Niyo mpamvu mbere yuko iyi election y'aba bano bantu iba, ugomba kuba ufite igikapu. Icyo gikapu kikaba kirimo passport yawe n'iy'abana niba bafite. Icyo gikapu kikaba kirimo masque na za desinfectant. Icyo gikapu kikaba kirimo amadiplome yawe na ya madokima yawe ya ngombwa kuri wowe ndetse no ku bana bawe cyangwa umufasha wawe. Kandi icyo gikapu kikaba kirimo imiti. Ku rundi ruhande ugiye gukora ku buryo mbere y'aya matora ugira amafaranga cash mu rugo. Ya mafaranga tuvuge na amafaranga 10, na amafaranga 20 y'amadolari cyangwa amafaranga 500, atari yanuze, atari mbese nkinuze nk'inote y'ijana. Ku buryo nibigera yuko nibiba yuko aho ugomba kwishyuza amakarte bitagikora, ku buryo uzitabaza noneho ya mafaranga yawe ufite muri portemone yandi ya cash, ku buryo umuntu ashobora kukugarurira mbese amafaranga byihuse, we ntuzabigiremo igihombo. Ikindi ni ugushaka mu rugo ukagira stock. Nibuze kuri nge nakubwira nkuko nge niyumva, nkuko biri kunzamo, ugashaka stock y'ibintu byinuze by'ibyumweru 4. Amazi, kugira stock y'amazi muzanywa cyangwa se y'amazi muzogesha bya biribwa, cyangwa se y'amazi muzakoresha mugira mute, muzakoresha mutegura ifunguro. Ku rundi ruhande, niba uri umuntu utari munuze, utari muri ville, utuye ahantu mbese mu giturage ho gatoya, ukanshakira wenda ushobora no kuba icyo kintu gifite munuze mu rugo, ukuntu mbese ubika amazi yo hanze. Ayo mazi yo hanze akabazaba noneho amazi yo kubasha kwiyuhagiza umubiri. Ni ukuvuga urashaka ya mazi yo kubika mu nzu y'ibyumweru bigera kuri 4, ahasigaye ushake na ya mazi yo hanze mushobora gukoresha mwiyuhagira umubiri cyangwa se musukura aho ngaho mu nzu. Ubundi ushake ibiryo nabwo bitangirika, nka kwa kundi tukiri mu Rwanda, tukiri iwacu muri Afrika, mu bihugu byacu, ababyeyi bacu cyangwa uburyo twari tubayeho, babikaga ubundi bagakora nuze stock y'ibiryo by'ibyumweru bingahe cyangwa se ukwezi. Ibyo biryo ubusanzwe biba atari mu by'ukuri ibiryo bishobora kwangirika. Ibyo biryo ubizane iwawe ube ubibitse kuko bizakugoboka. Kandi ubu buryo utangire kubukoresha kuva ucyumva iyi message, kuko iyi message nyuma ya mbese nimara kwiguha hari ibindi bintu nza kukubwira
ku buryo bikwigisha noneho kugira sitoke aho ngaho mu rugo iwawe. Ku rundi ruhande ni ukureba uburyo buri munsi uko utashye imodoka yawe igomba kuba yuzuye yuzuye esanse. Bigushobokeye kandi ukagira amabido ushyiramo esanse ku ruhande ya reserve, kuko bishobora kubaho yuko aho uri ugomba kwideplasa ukajya ahandi hantu, ku buryo uzasanga gukora iyo traje ujya ahandi hantu nta esanse udashobora kuhagera, kandi no kujya ku masitasiyo ngo ujye gufata wenda gushaka iyo esanse hari umurongo munini, mbese bikazaba ibintu by'akaduruvayo. Ikindi ni ugushaka imyenda y'imbeho, kuko iyi iveri igiye kuza izaba iveri ikomeye kuri mwebwe. Ikindi ni ukwitegura yuko aho ngaho muri mushobora kubura umuriro. Ibi bishatse kuvuga yuko mugomba gutangira kwitegura, mukareba buryo ki mushobora kuzategura amafunguro yanyu nta muriro uriya wa gaze mbese usanzwe mufite. Nta electricité iri mu nzu, ku buryo muzabasha kwitegurira amafunguro yanyu. Kandi ku rundi ruhande, kuko mbese nta electricité izaba ihari, mukwiye kwitegura yuko mugomba kugira ubushyuhe mu nzu, ku buryo mushaka ibintu bibashyushya. Hari abantu wenda bakiri traditionnel bashobora gukoresha inkwi, bafite shomine bashobora gukoresha inkwi, ariko ibintu byose byamaze kuba moderne, ku buryo nakugira inama yo gushaka propane heater, ukayishaka noneho ikazabashyushya mu gihe cya hiver. Ikindi ni uguhita kuva ucyumva iyi message, ni uguhita ureba uburyo ki ugenda ukigurira imyenda y'ubushyuhe, kandi iyo myenda niba ufite abana ukagurira mbese umuryango wose, ku buryo aya matora naza ibintu bigahinduka, nta kibazo kinini aho ngaho mu muryango wawe muzagira. Icyo gikapu kigahora giteguye. Kandi ubu buzima bwo kugira sitoke mu rugo, bwo kugira igikapu gihora kiri tayari, wowe nk'umunyarwanda uri muri Amerika, ubu buryo bwo kugira esanse mu modoka, wowe nk'umunyarwanda uri muri Amerika cyangwa se umurundi, ibi bibe uburyo bwawe ubu ngubu kuva muri kino gihe bwo gukoreramo, kuko ubutaka uriho bugiye mu minsi iri imbere. Unyihanganire kubikubwira, ariko ubutaka uriho bugiye mu minsi iri imbere kugenda bukwereka indi sura. Nizere yuko mbashije kuvuga ibyangombwa mushobora kwiteguramo. Muri iyi message hari message mfite ikomeye. Wa munyarwanda uri muri Amerika ushidikanya kuva muri Amerika, ibi kuri bamwe ni ibintu bishobora kubatungura, ariko ndahamya neza yuko ari abanyarwanda bari muri Amerika bari gushidikanya kuri uyu munota kuguma muri Amerika cyangwa se kuhava. Cyangwa se wa munyarwanda uri mu Rwanda cyangwa uri mu bindi bihugu uri gushidikanya kuza muri Amerika. Cyangwa wa mubyeyi ufite umwana muri Amerika, cyangwa se wowe uri ku butaka bwa Amerika. Iyi message ngiye gutanga
hari aho ibavana n'aho ibajyana. Ariko ntabwo ari mesaje yo kumva n'umuntu w'umunyabwoba, wa muntu wumva ikintu akaguma muri zone de confort. Iyi mesaje ngiye gutanga ni iya wa muntu umara kuyumva agatuza, agashaka noneho mu by'ukuri icyo gukora, agashaka ubundi buryo bwo gukoreramo. Biremwa byiza, kuva muri Mei nagiye mbona ibintu. Ibyo bintu nabonaga byagiye biba claire uko iminsi igenda yiyongera. Igihe cyari kitari cyagera ngo mbashe guhabwa uburenganzira bwo kwicara imbere yanyu ngo mbahe iyi mesaje. Kuza ntunguranye gutya nuko ari cyo gihe cyo gutanga iyi mesaje. Hari abantu bayikeneye. Icyo ngiye kuvuga, ibyo bintu natangiye kubona muri Mei, sintekereza ko ari njye nyine ufite abilite yo kubasha kubonera muri ubwo buryo. Hari bamwe muri mwe mwabonye ibyo ngiye kubabwira, mubibona mu bundi buryo ariko busa nk'ubwanjye. Ubwo buryo mwabibonyemo bukaba ari uburyo bufasha bene wanyu cyangwa za nshuti zanyu zibegereye, ariko muri mwebwe nta muhamagaro wenda mufite wo kubwira imbaga, ahubwo yari information yo kwenforma umuryango wawe cyangwa inshuti. Iyi mesaje ngiye gutanga kandi ni yawe nawe nubwo izo ability utaba uzifite, uri ku butaka bwa Amerika, uza kumva ibyo ndi kukubwira, ukagenda witegereza mu buzima bwawe, uraza gusanga hari ibintu iyi mesaje igiye kugenda igusobanurira. Ndaguha metaforo. Njyewe ahangaha mba muri realite ebyiri zitandukanye. Realite imwe kuri njyewe ni illusion totale. Iyindi realite ni ukuri, ariko ukuri nasohora igihe cyose, sohora igihe cyangombwa. Ibyo bintu uko nagiye mbibona ni nka wabona Amerika mu mazi. Amerika nubwo ari ubwato, ariko ubwo bwato ni ubwato bufite abakapiteni benshi, harimo abantu, ariko ubwo bwato busa nkaho muri makeya bwatangiye gucurama gutya. Ku nkombe yaho ubwo bwato buri hari abantu bari ku nkombe bitegereza bwa bwato uburyo buri kugenda bucurama. Mu bantu bari ku nkombe harimo ibihugu bitandukanye. Abo bantu abenshi barimo ni abantu ubona bafite umutima ukomeretse n'agahinda, batewe n'iki? N'abakapiteni batwaye ubwo bwato. Harimo nanone abandi bantu ariko bo kurebera, ni nkaho ari ibihugu. Abo bantu barepresenta mbese ibihugu byo kurebera gusa. Hagati harimo abandi bantu bashaka kwinjira mu bwato, ariko abakapiteni bakabona abo bantu bashaka kwinjira mu bwato nkaho ari abantu bari hopeless. Ikibazo nuko uko ubwato bugenda busa nkaho bucurama,
abakapiteni bakomeza kubwira abantu bari mu bwato yuko nta kibazo gihari. Mu bwato harimo za ekara zitandukanye zibaha information zitandukanye na realite bari kwibonamo. Izo information zikaba zijyana n'ibyo abakapiteni bifuza yuko bamenya. Abari ku nkombe babaza abakapiteni bati ese biragenda? Abakapiteni bakabwira bari ku nkombe yuko bari proud cyane. Abakapiteni bari proud, bari fier. Ntibashobora kwerekana uko gucika intege kwabo n'uburyo ubwo bwato buri kugenda mbese bucuramaho gatoya. Abo bakapiteni bakereka abo hanze bose bababwira yuko ibintu byose tubifiteho kontrole, ibintu byose biri kugenda neza. Ikibazo cy'ubu bwato nuko munsi y'ubu bwato hari imbaraga ziratigita zikazamura ubu bwato ku buryo hari ibice by'ubwato bigenda bivaho, kandi ntibiviraho icyarimwe, ni nkaho bigenda bivaho gahoro gahoro. Ubu bwato nanone bufite ikibazo cy'ikirere. Ikirere kirimo imiyaga. Iyo miyaga mbese igomba kudestabiliza ubu bwato. Ubu bwato ni nkaho muri makeya nta muntu uhari, nta muntu ushobora kubufasha. Abantu bari mu bwato benshi barimo bamaze, si bose ariko hari abamaze gukanguka, batangira kubona yuko bari mu kintu kimeze nko kubeshywa, ahubwo batazi uburyo bazava mu kibazo, ariko ko bamaze kuvumbura amayeri y'abakapiteni. Abakapiteni ubwabo hagati yabo bo ubwabo ntabwo bumvikana. Hagati yabo ntabwo bumvikana. Iyo ubwato bwihindukije gutya, hari igice cya Amerika muri West, hakaba Texas muri Centre no muri East, hakaba Arizona, hakaba San Francisco. Iyi San Francisco ni nkaho izagira ikintu kiyitigisa, nanone kikayitigisa, ni nkaho itarangiye, kikayitigisa cyane. Texas muri Centre no muri East ni ahantu h'amazi, hazaba amazi menshi. Ni amazi azinjira ku butaka, ni nko washyira mbese amazi hejuru ahantu ku butaka, ariko ukabishyira munuze muri box, ku buryo amazi amara igihe kinini ku butaka, kugezaho ibiri ku butaka byinjiye. Ibiri ku butaka, ubutaka buroroha cyane kubera amazi amara igihe kinini, buroroha cyane ku buryo ibiri ku butaka byinjira mu butaka. Ni nkaho Amerika West izahinduka uko ibihe bizagenda, mbese byegera imbere, itazongera na rimwe kuba nk'uko yari imeze. Arizona izagira ikibazo kweza korora. Itangiriro rya bino bintu nuko mu bakapiteni, aba bakapiteni
hari abakapitene babiri bazagenda bazabavamo. Hari umukapiteni ukunzwe cyane. Uyu ukunzwe cyane ikizamukoraho kizatera akaduruvayo muri buno bwato. Ikindi kandi nuko abari mu bwato bazagira ikintu cyo guhangana n'abakapiteni. Ariko abakapiteni bazaba basigaye bari mu bwato bari mu bwato n'abakapiteni bakontorora, bashobora no gukoresha igitugu. Hagati mu bwato hazaba akaduruvayo. Ubwato ubwabwo bufite ikibazo cyihariye cyo munsi no hejuru. Wagira ngo ni nkaho nta kirengera ubwato bufite. Mwimbere mu bwato hari akaduruvayo. Ibice bimwe byo ku bwato biragenda bivaho gahoro gahoro. Imyuzure, imiyaga, tsunami, komete, imiriro. Babandi bashungereye bafite agahinda n'umujinya. Ubwato burarushaho gucurama, buzagenda burushaho gucurama. Muba ri ku nkombe bose, nta muntu, ni bakeya abari bakwiye kubatabara ntibazabatabara nk'uko bikwiye, kubera agahinda abayoboye ubwato babateye. Mu bari ku nkombe ndahabonamo hari ibihugu. Ibyangombwa ni ibihugu, byangombwa birimo ni 2 bitegereje yuko buzategereza n'igihe, birihangana cyane ku ubwato bugenda bukinjira neza, bukinjira ku buryo noneho nibumara kugera hasi nta mbaraga bufite. Igihugu kimwe cyifashishije ikindi bizaza bikagira pouvoir kuri buno bwato. Niko ibi bintu njyewe mbibona kandi nakomeje kubibona. Ikintu ushaka gusobanura muri bino byose nuko iyi Amerika dukunda irimo bene wacu, irimo za nshuti zacu, irimo iyo miryango, ari Amerika igiye kuba nk'iki, nka fiction ya fenomene zizagenda zikurikiranya z'ibyo maze kuvuga. Izarangwa n'imitingito, izarangwa na tsunami, izarangwa n'imyuzure, izarangwa n'iyo miriro, kandi izarangwa na money crash. Izarangwa mu minsi iri imbere n'icyo bita ubukene. Mu minsi iri imbere wowe nk'umunyarwanda huri wakwakira yuko akazi ubungubu ukora kamwe ugiye noneho gukora utuzi 2 kugira ngo nibuze uzabashe kugira kuzana ifunguro ku meza. Amerika
igiye gutungurana. Amerika mu minsi iri imbere igiye kugira ikibazo cy'amafaranga cy'idolari. Ibihugu byose bikoresha idolari bizagira ikibazo cya ekonomi. Niyo mpamvu njyewe sunikirwa kukubwira we nk'umunyarwanda, kuva wakumva iyi mesaje yakugeraho, utangire ukore ku buryo ukura amafaranga yawe kuri banki, uhasiga nibuze amafaranga y'amezi amenshi n'amezi wenda 6, amafaranga yo kubasha kwishyura ibyangombwa bikenewe. Ariko aya mafaranga menshi ntabwo ari amafaranga y'iki yo kubika aho ngaho. Nanjye ubwanjye ahangaha binteye agahinda kubasha kuguha mesaje, kuko ni ibintu waruhiye, ariko ibintu birashakwa kurusha amagara. Wibika amafaranga yawe yose muri banki. Mu minsi iri imbere banki zaho ngaho zizagira ibibazo, nk'uko mu minsi yashize Ubushinwa, muzagende murebe mu mezi yashize ibibazo Ubushinwa bwagize, abaturage bajya gufata amafaranga. Ibi bintu bizabatungura namwe, mwishira amafaranga yanyu menshi aho ngaho, mushyira amafaranga mu bindi bintu bitarimo banki, bitarimo ubutaka, kuko ubutaka nk'uko maze kubikubwira, ubutaka bugiye gutigita ku buryo Amerika yose izahita igira metamorphose uko ibihe bigenda biza, ku buryo gushyira amafaranga ngo ugiye kugura ubutaka cyangwa kubaka inzu muri za Texas, kubaka inzu San Francisco, kubaka inzu California, kubaka inzu n'ukugenza gahoro. Ntako iki gihe ari igihe cyo gushyira ku bantu bari aho ngaho muri Amerika, gushyira amafaranga ku butaka aho ibyo umuntu azubaka bizajyanwa n'iki, n'amazi, bigasenywa n'iki, n'imiriro, bigasenywa n'iki, bigasenywa n'umuyaga. Amerika kandi ni igihugu buriya kitabaha information nyazo. Muri iyi minsi nakubwira we nk'umunyarwanda, wikumva ibyo ubona kuri televiziyo, kuriya ntabwo ari ukuri. Ziriya ni information zo kugira ngo ugume usinziriye, utamenya ibiri kuba ahasigaye. Mbese bitegurwa ibigiye kuba, biza igihe cyose biza bigutungura. Wikumva ayo makuru, izo news ku mateleviziyo ko mu by'ukuri ari ukuri, kuko yaza kuba ari ukuri le 12 Octobre ku bantu bari Washington b'abanyarwanda bashobora kuza bagahamya, bazabona iyi live. Washington 12 Octobre kuva saa 9 z'ijoro yagize ifo crash. Ku bantu bahari bahatuye b'abanyarwanda, mu kirere mu ijoro hari ibintu
mu kirere byinshi za ifo zazaga zivuza mbese urusaku. Polisi yaraje nayo irarebera gutyo. Ibi bintu byarabaye, ariko ntabwo ibi bintu mushobora kwibona mu makuru. Bigomba kutamenyekana kugira ngo mukomeze mutazi aho ibintu biri kugana. Niyo mpamvu kureba televiziyo nta kamaro kenshi bizakugirira wowe nk'umunyarwanda, ahubwo iga kwiyumva wowe urebe realite urimo muri ubu ngubu. Ubu uretse iyo televiziyo bagushyize imbere, kuko iyo baza kuba abantu b'ukuri bari kukubwira yuko Washington 12 October hari ifo mu kirere saa 9 z'ijoro, polise yaje ikareba mu kirere ibyo bintu biri kumanuka. Kandi kuri bo abo bantu bo hejuru bo basobanukiwe neza impamvu izo ifo ziri kuza aho ngaho, kuko bo basobanukiwe kontra bafitanye nazo. Ntibashobora kubeshya igihe kirekire, kuko zo zirashaka kwiyerekana. Ntabwo ibyo bintu babibabwiye. Niyo mpamvu we nk'umunyarwanda nkwinginze, reba realite urimo, wumve iyi message nguhaye. Nge sindi umudamu ushobora kuza imbere ya kamera ngo nzane ibintu by'ibihuha biyobya abantu, ahubwo ndi imbere ya kamera ngo mbwire za roho ziri kujya mu cyerekezo kimwe, wenda ziri mu bihe bikomeye by'ubuzima, zifite stress zitabasha kubona, nzibwire niye aho mwese muri kujya ni ahantu muzatwarwa mwese n'amazi, ni ahantu mwese muzatwarwa n'imiyaga, ni ahantu mwese mu minsi iri imbere muzamubona ifo mwatangiye kwivanga na Nephilim. Nibyo ngibyo, ni uwo nguwo ndiwe, wa wundi ubwira imbaga iri kujya mu cyerekezo kimwe. Atari uko izo roho zose zitagize, mbese izo roho zose hari ibindi bibazo zifite, nuko ziri busy kandi hari ability wenda zidafite, ku buryo zitabasha kubona ukundi kuri. Mu gihe mfite ukundi kuri nzajya mbibabwira. Bishobora kutabanezeza cyangwa bikabanezeza, ariko nibuze hari roho bashije gusova ubuzima bwazo, ku buryo zibasha noneho gukora icyo zaremewe gukora, zidataha imburagihe. Reba ukuri kwa wowe nk'umunyarwanda uri muri Amerika, usobanukirwe ko iyi message nguhaye aho hantu uri atari ahantu hari stable, ari ahantu hagiye kugutungura, ari ahantu hagiye kugutungura buri gihe, hagiye kuba fenomene wagira ngo ni filime za fiction. Ibi byose ntushobora kubibona kuko ntabyo bazababwira, bazabahisha ukuri. Kandi muri uko kuri babahisha niko muzagira, niko muzabura amafaranga yanyu n'ibyo mwaruhiye byose, na ya mazu meza mwubatse, na kwa kundi wabyukaga ujya gukora ubika amafaranga muri banke. Ubu none umenye yuko amafaranga ari muri banke usiga nibuze maximum amafaranga y'amezi 6 ukeneye. Andi mafaranga menshi hari ubundi buryo, hari ahandi wantu wayashyira. Kandi nkubwira yuko utagomba
gushyira amafaranga mu butaka, muri ubwo butaka, kuko ni ubutaka bugiye gutigita, bugatigita uko iminsi igenda ishira, ibihe bigenda byiyongera kugeza ku rwego Amerika tuvuga izaba ari irindi Amerika itegekwa n'iki? Itegekwa n'abandi bantu. Niyo mpamvu nababwira ni mugenze gahoro, mwe mwifuza kujya muri Amerika mu minsi iri imbere. Ubu butegetsi bugiye kujyaho ni ubutegetsi abantu benshi bategereje, bishimiye, abantu nka gutya, ariko ku muntu ushaka ubwigenge, liberite, buzamubera ubutegetsi bukontorora. Kandi mu minsi iri imbere, mu gihe cyiza, bamwe muri mwe ubwato nibumara gucurama cyane, hatangiye kuba n'ibibazo byo hanze, bamwe muri mwe muzasubira mu gisirikare, murwana n'umuntu utaregeze na rimwe abashotora, murwana n'umuntu wicecekeye basukaho ibyo bashatse byose, bagira gutya bakamukatira ibi, tugukatiye gutya, tukugize gutya. Uwo muntu niwe muzajya kurwana nabo. Kandi uwo murwanira iki? Mutarwanira bene wanyu, murwanira iki? Amerika. Uri umugabo, uri umusore, uzasubira mu gisirikare. Sinzi inkurikizi yo gusubira mu gisirikare urwana n'uriya mugabo w'agaciro, uyisobanukiwe, kuko ni ibintu bizagira iki? Bizagira ingaruka. Uriya muntu ari we uzategeka iki? Uzategeka aho ngaho muri. Twirinde, mwirinde kwishyira mu bibazo bitari ngombwa. Ahantu ho kujya kuri iyi si harahari hahagije. Hari ibindi bihugu nabyo byakira abantu, umuntu ashobora kujyamo akiberaho muri bwa buryo butuje, buri simple, akikorerayo ibyo agomba gukora, ariko atagiye ahantu ibintu biri kugenda byose bicurama. Kuko ahantu muri kujya mu minsi iri imbere, bazajya bakora amanama, babatumire, ibitekerezo byabo byange kwakirwa. Kubera iki? Kuko abantu bamaze kurambirwa, abandi ibindi bihugu bimaze kurambirwa gukoreshwa ibyo bo bashaka, no guteranywa, no guhora mu bibazo n'ibindi bihugu, mu ntambara. Ibindi bihugu bimaze kurambirwa aka kaduruvayo aho ngaho muri batera. Ibindi bihugu birashaka iki? Birashaka amahoro. Mu minsi iri imbere, aho muri muzagira ikibazo cy'amafaranga, ariko hari ubundi buryo buri gutegurwa. Ibindi bihugu bigiye kwikugira gushaka uburyo bukemura ibibazo byabyo, butadepanda kuri aho ngaho muri. Bwishakira ubundi buryo
bw'amafaranga bwa ekonomi, ku buryo ekonomi yabo yiyameliyora, batadepanda ku mafaranga y'aho ngaho muri. Bishatse kuvuga yuko mu minsi iri imbere ayo mafaranga mugenderaho ntazaba agikoreshwa, azaba yarataye agaciro, ndetse mu minsi iri imbere nta n'umuntu uzaba ukiyakoresha. Iyi message rero kuri si ndende cyane, ariko ni ngufiya ihagije kuri wowe ushidikanya kuva muri Amerika, kuri wowe ufite umwana uri muri Amerika cyangwa umuryango, kuri wowe uri muri Amerika. Iyi message nizere ko hari ibintu biba claire muri wowe, kandi wegere Uwiteka akabasha kugusobanura nawe ku ruhande rwawe ibyo mvuze, ku buryo nawe ushaka ubundi buryo bwawe bwo gukoreramo, cyangwa uha ubuzima bwawe ikindi cyerekezo, kuko ni ibintu bigiye kugenda bibatungura umunsi ku wundi. Umutingito wa San Francisco ntabwo wari warangira nk'uko nabibabwiye. Texas nayo iri mu nzira, centre ya Texas nayo ni gutyo. Ntabwo nakabahaye indi message ibabwira ikintu wenda mwita ko ari kizima, ariko kuri njyewe iyi message ni ikintu ku rundi ruhande kizima, ku Uwiteka ashobora kutwereka ibintu bimwe na bimwe mbere yuko biba, mbere yuko bizatwara imbaga nyinshi y'Abanyarwanda bari muri Amerika cyangwa bifuza kujyayo. Ndabizi hari benshi itaza kunezeza, ariko siyo mpamvu ndahangaha. Ntabwo ndahangaha kunezeza imbaga. Ndi umuntu watojwe mu mitekerereze na roho yo kubasha kuvuga icyo wenda bamwe badashobora kuvuga, ariko nkakivuga mu bundi buryo nyobowe, ku buryo nsova roho zari zigiye kujyanwa n'umwuzure wose w'amazi. Hahandi ababyeyi bari bagiye kujya mu minsi iri imbere bose barira, ati umwana wanjye namujyanye kwigana, atagumayo none reba. Nta kintu bizantwara iyi message nimwicara mukantuka nanjye uko mutuka abandi, nta kintu na gitoya bizantwara, uko ngiye nta ibintu bya emotion ntago birimo. Nakize ibikomere byinshi cyane, fite ubuzima bwinshi, nanyuze mu buzima bwinshi. Icyangombwa nuko bene wacu b'Abanyarwanda cyangwa bene wacu b'Abarundi batazagwa hariya, dukunze twirukira, ariko mu minsi iri imbere batubona nka bamwe turi hopeless, bazadukoresha kugira ngo tuzajye mu bintu by'intambara turwana n'igihugu Uburusiya, igihugu gituje, kandi Uburusiya n'Ubushinwa bizarangira bose bagira gutya pros champagne umwe logistique ni wow, undi nawe ariturije arareka bakamukoraho ibyo yishakiye. Ariko mwabonye yuko yatangiye gutumiza Korea, mu minsi iri imbere, mu myaka iri imbere bazaberekana ibisasu muri tekinoloji nshyashya, kandi bazategeka aho ngaho muri. Ibindi byo reka mbe mbiretse, ibyo birahagije. Mbaye mbashimiye, nizere ko mugira weekend nziza. Uwiteka aze aganirize imitima yanyu, abasobanurire,
abaha icyerekezo kandi abakize wenda ako gahinda ko kubona utazi icyo gukora. Kuko burya mu buzima tuza hano ku isi dufite misiyo. Roho ubwayo iyo ifite misiyo, muri iyo misiyo haba harimo iki? Haba harimo kontra, haba harimo ibintu roho, ubuzima bukomeye roho izabasha gucamo, haba harimo ahantu tuzaba, haba harimo ahantu roho yifuza kuvira mu mubiri. Bishatse kuvuga yuko kuri wowe uza kumva iyi message ishobora kuza yemeza ibyo wari usanzwe uzi, cyangwa ikaza au contraire wumva wowe itakureba, isa nkaho ari ikintu cy'ikibeshyo, wowe ukumva uri Alice. Uwo ni wa wundi roho ye mu by'ukuri ari bwo butaka yahisemo bwo kubasha yo kugira ngo izabashe kuva mu mubiri. Hakaba ari n'undi ugomba kujya aho ngaho kugira ngo roho ye ize experience wenda resilience, cyangwa ize experience agahinda, cyangwa ize experimente iki kurokoka imyuzure, kurokoka za tsunami, kurokoka imitingito, nabyo birashoboka. Bishatse kuvuga yuko ni wowe kumva roho yawe ukamenya icyo ugomba gushyira mu bikorwa. Kuko no kutagira icyo wumva ukumva iyi message nta kintu gutwaye, nabyo nta kibazo. Ubwo ni shwa ya roho yawe, ariko muri roho ifite misiyo, kandi ntago roho igitandukana na karma. Mugire icyumweru cyiza, ndabakunda mwese, muraba agaciro, naho ikindi gihe murakoze cyane. Ciao.